baterwa ngo vuga iki kuje wiruka mu baki ndakubaza nibi reba neza reba ibi ni ibiki ibi afite nani bidanje uvuze mu nta n'ibidanje nta n'isoni ngaho arimo kareye neza ngo wagize gutuma mburanye iki baby reduce your voice this your boy voice bangire nta n'isoni na uyu muntu ndeba nawe reba nyine message zose urabona ari ikintu nyine ndabibona kitarimo ibintu wavuga neza ngo namenya ari ibiki mbese akantu kunyandikira ngo ibintu wankoreye reka mubaze ntabwo njya mu kazi wagiye mu kazi biragaragaye nyine bagushimiye nyine bafata akazi neza baragushimiye wabaye intwari se ubundi hari ikibazo akanyanise nibaza tureke ibyo ngibyo ndi umugabo ndi umugore ninde mugabo ninde mugore hano ngaho kandi aho uhera umuntu avuga amakosa yawe ngo tutomboka natomboka se ubaye intare nyine urumva kubera amakosa nuri no ko mu mwanya ngo mvuge mwaho ari we mugabo vuga bakumbi uvuga bakumbi umva mubwire wa mugore bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma ubwa mbere uzukanza uri gutera ubwoba ndetse njyewe ndagukunda kuba nkunda nyine ntabwo unyubaha urankunda nta soni habaye iki mwese atari uyu se ariko best reba atari uyu ejya hano mwereke voye hano nawe ari wowe reba ino message ako si iyo message iri kuvugira reba manje reba iyo message nawe umbwire ngo narakajwe n'iki iyo message mu by'ukuri wowe urabona ari bidanje ko nta n'isoni reba baby wanze unyumve ni wowe nkunda mutuze mwumve urabasazi mwese ubu ni iki kintu cyabaye message ni iki kintu wayibonyemo kidasanzwe sibyo navugaga se nambwiye ni ntabwo ari umuntu twaba tunakorana nkaba namukoreye akazi ntabwo uyu mukobwa ari ubwa mbere amwandikiye ama message uri kumva neza buri gihe uretse ko wenda nawe urahari uri inshuti magare uretse ko wenda ko mba namwubashye ko ari sheri wanjye nkunda ejo n'ejo bundi nashyira mu rugo kwa ko mukunda sibyo umuntu uzi ukuntu anyinjiranye uzi ukuntu anjamuranyije se abo nibajije se ibyo tubyihoreye ariko se mu by'ukuri nimba nawe uzi guca bugufi kuki se utansobanuriye ese sheri ndaca bugufi bingana iki nimba unzaba nyine mu gihe mbona uri kurutisha abandi bakobwa se turi kumwe tubana mu nzu ntarakwihaye n'ubuzima bwanjye ubu uri mu biganza byawe mbone ukomeze uyangize ubuzima ndebera gutya avuga se watuje twumvikana ni iki kintu cyabaye ni iki wabonye muri message udashobora gutuza ngo mukiganireho utuje uri kumva agahinda kanjye basi kuki se wumva ko ntari kukumva cyangwa agahinda ufite wagatewe n'iki ni iki kintu umukobwa ari ubwa mbere amwandikiye sibyo uwo mukobwa uri mu ikibazo icyo ari cyo cyose cyaba hagati yanyu ugomba gutuza ugaca bugufi n'umugabo ukamwubaha mukaganira kigakemuka n'urwo rusaku niyo nuru ufite I know you love me ariko byose mbikora kubera ko umukunda bestie none utekereza ko amagambo yari azatuma kumva uramurwanirira please ngomba kureberera se ntabwo waruhari ntacyo wabonye genda gakeya ibintu bitwara gake bikajya mu murongo ikindi reka gupanika nta kintu cyabaye message wabonye message harimo iki kidasanzwe kuba umuntu yakubwira ngo yaramushinjije bite n'ibyo yari yakoze nsaka sinakura mu nakaza kishi nese umugabo bazajya akorera abakobwa abagabo gusa nagushaka akakorera abakobwa ushaka akakorera igitsina no baby please no baby please don't cry baby tuzana ibintu bya danje tuzi hangane mbabazi mbabaronyuma sibyo ibya message tubyihore sibyo mbere na mbere sibyo ibyo byose tureke n'ibyo wishyize mu mutwe wawe mu mutima wawe ngo nakoze iki ndagukunda n'inshuti yawe irabihana ariko nari kutakubamba njima mukuvira nuko mukukunda okay I'm sorry basi nimba ndabitekereje nabi ntabwo ndi kuguca inyuma kandi kubanumye urira mbabarira sibyo bebe
mbabarire ariko ntabwo ndi kuguca inyuma ni wowe nkunda nkoza ku mutima wanjye igihe cyose tura muri njyewe niyo ngenda nimba ntekereza niba bose uvuga ngo ndi kubakorera ni wowe mba ndi gukorera ndi kugujya njyewe ejo n'ejo bundi tuzabana kuba uri kuba hano ngaha utari umugore wanjye because you're my girlfriend nabyo ni ikigo ko ngukunda of course nanjye niyo mpamvu ndi hano niyo mpamvu mba ndi urukundo n'amahirwe ndugiramo rurangira mbere yuko rutangira burya urukundo ntabwo ari urwa bose ubanza nanjye yes please come in iteka naze nushaka sinabone kuri kingombere Bella meze neza ntabwo wamubere kumutuje kugira ngo mubere wicaye meze neza chance nkumva nkunda kwicara mbonye niyo mpamvu okay meze neza Brianna yarambwiye ngo yagiye nyine kwa mama w'iwabo yamuhamagaye sinzi ibyo yamushakiraga nyine sinzi ibyo yamushakiraga yagiye kumureba n'ukuntu namushakaga yego namuhamagaye kuri telefone yanze kwitaba ni amahoro na shana amahoro niwe bari guhamagara abantu bashobora kandi ndi kumwe nawe ubundi iyo ndi kumwe n'umuntu njyewe cyose kamere yawe kandi kumwe n'umuntu umuhatayani ubwo Brianna dara ariko ndibaza nanjye twaganira kiriya ikibazo kuko buriya Bella reka mubwire atabaye ari wowe Brianna atagufite byagorana yuko hari ikintu yabasha gukora nyine ngo akigereho kubera icyo afite uburakari nakunda uburakari guhita avuga nabi burenge nibaza nyine niyo ari mu kazi ntabwo abwira nabi abo bakorana nkawe mubana mu kazi ntabwo bajya babwira nabi ariko nyine arakara cyane akora akarira aragukunda kugenda ku kintu aragukunda pe ariko uriya nuko utajya ubibona nyine iyo mwitegereza kumenya nyine kuvuga utuje uri umuntu nyine uri kamu nyine uri mwiza nyine sunyumve nabi ariko uri mwiza pe iyo mwitegereje kuko mwitegereza nta muntu ubivuga ko mwiza sha nta bintu byatanje biri aho ngaho uriya mwana aragukunda arakwizera ubwo bwo ubona n'ubwo rusaku bwose byose biterwa n'uko agukunda kandi arakubaha njyewe rero njyewe se njyewe biraho usibye ko twaba turi inshuti gusa nta kindi cyatanje sinakikorerwa gukunda ntabwo bwari ikibazo urakiza ngeze uranda ngazi foto mu bintu byanjye foto mu bintu byanjye byatanje mwana sako bikunyishije ndetse ntabwo ataha ntabwo yambwiye igihe nyirizina ari butahire sinzi nimba wenda waba umutegereje ku isoko kuba uri kumwe na nyir'izina nta kibazo ariko ntabwo namutegereza ko ndamushaka kandi birihutirwa ikibazo yanze no kwitaba telefone namushakira iki se niba atari ibanga cyangwa ni amabanga y'abakobwa ni ibintu byacu ariko anyway by the way aranyemereye ariko njya ngira buriya ari inoze igira amagarira imbere ya mama we mbese biri necessary ko nyamagara ariko tukiri aho buriya iyo ndebye gutya ngira nyitegereje nyine bati kuvuga ngo uri best friend wa Brianna nyine mbona wowe nka sibigura inshuti yacu nziza inzara nziza bazikunze neza cyane gusa nyine nk'uko nandi kubikubwira ibyo ukomeza witondeye kwiga kandi ukiga urakoze ni ukuri gusa nawe ni mwiza
sinagenda twajya tunaganira ko nabonye rero ubasha guhosha Brianna kuko ngewe biraga bitandinze cyane rero ndumva yarigeze ko twahise kuvugana kuri telefone yawe ashobora kuririmba so papa nazayibona n'abantu bose arayibuka nawe arayibuha ukuri arayibuha okay how you know arayibuka okay no kuba kenshi sinasayibona ni byinshi muri make ngende inshuti ya famiye sinumva kumenya wananjye nari nsigaye ariko ariko urihuse ariko ushobora kuganira shana natinda kandi biri kwihuta cyane ariko murenze kuki urukundo n'amahirwe ndugiramo rurangira mbere yuko rutangira mbese we cyane mba ndi mu dusuku akazi kawe nawe rero ntikajya karangira mba nagiye mu kazi kumva ura muri weekend nibwo nyine mbonye akanya weekend umuntu akaza kugusura aho kugira ngo muganire ngo uri mu kazi ubundi wazashatse umuntu ugufasha oya sha oya iva amazi yashizemo isabune nyihere n'inywere nta byadanjye muri salo ndaje turebe turatangira muri salo ariko se besti ndamwiza akabazo kandi mwumbereshya urabizi ko Jesse friend wanjye uzi ko njya nkubeshya se nta kintu mwisha nanjye ntacyo mwisha ubundi niko bisanzwe n'abantu bose nimba wumvise ko ubona icyo usanga nkunda uracyabishidikanya ibyo ngibyo Biga cyusa usanga rimwe twashwanye ejo twiyunze ejo nimba mbona sinzi amaherezo pe cyusa n'ukuri aragukunda usibe nta kintu adakora mbona nta kintu adakora ku buryo sinibaza n'impamvu kimushidikanya nta kintu adakora sibyo no kuba wenda ndi muri ino nzu ye yaranzanye tukabana ariko nyine ntabwo nyine ntarabwira imiryango yanjye munanye mvuye mbona yunda ndi no mu rugo ariko wenda n'agaciro famiye y'iwiranzi famiye yanjye iramuzi njyewe nyine by'abanyakigali nyine twibanira uko gusa icya mbere ni uko ugomba kumenya ko agukunda ntabwo yaba atagukunda ngo akuzane mu nzu ye uzi n'igihe mumaranye ibamo kabiri ntabwo waba utari wabona ibimenyetso by'abandi bakobwa basiga imyenda amakariso bagatwariye ntabwo urabona abatipe se babikora ibyo bintu nabyihanganira ese mbabwiza ukuri nkahasanga n'ikariso y'umukobwa urukundo se none wumva ntabwo yankira urukundo ni iki rubabarira byose rukihanganira byose shamana cyose ndamukunda n'umutima wanjye wose ariko bigeze kuri iyo rero nyine agenda mbishidikanya rwose ubundi bitusa cyangwa n'ibizatuza umutima cyose aragukunda pe ndi umuntu wabihamya aragukunda no kumushidikanyaho bireke n'ibyo by'ababyeyi n'ibindi nk'ibyo nyine nabyo rero ugomba kubitekereza byose bizakunda ariko bite twara ibintu gake urashyuha nsigaho wamugani wawe abona hari igihe nanjye wa gatandatu wanjye uzagera sha nta nubwo imaze bizaba kera ibyo ngibyo wibyegeze ako wajya mu kintu uri kumisha nta kintu uri kumisha nta makuru tutadasanzwe ariko nakunda gutsinda amakenga nuko nyine wabaye besti wanjye yaza kubura kandi gakobwa uba warankuriye amatwi urukundo n'amahirwe ndugiramo rurangira mbere yuko rutangira umuhamagaye cyane byagenze gute urabizi igihe maranye nyine nakwiye ndakizi urebye kino gihe cyose tumaranye aho iyo urebye ubona nyine ari gito ntabwo ari gito ariko sinakiri cyane buriya mu rukundo ngiye mbara ko nta gihe gito kibamo mu rukundo mbara ko nta gihe gito kibamo kuba bitewe n'uko muba mukundana n'umuntu gusa nanone icyo naguhamagariye wenda siyo Diana pe nubwo ndi umunyamakosa tugashwana tukagira ndamukunda ndetse guhora no kuba ari hano ngaha urabizi impamvu ari hano ni hafi y'akazi ke mu rugo iwabo bafite ukuntu bashobora kuba babona n'ababyeyi
ubwiza mpamvu rero njye naricaye ndatekereza ndavana ise n'umugabo nateye iya mbere nkafata iya mbere nyine nkagira nkaba nakora igikorwa cy'abagabo nyine nkamuvana kuba yaba girlfriend wanjye wabyumvisha nkamupropoza nyine pe akaba fiancé igihe cyajya nyine akaba na madamu njye niko mbitekereza ariko nze nyumva ngiye ko ndi kumva nyine mfite ubwoba nyine urumva nyine urukundo rwuzuye ushaka gupropose yambiguruka yangize mwayega nazi banazi intera ubwoba banibaza mu rugo rwanyu zizageze gute ibyo rugo by'uriya simbizi ariko kandi sinzi mwakunze ishinga ibidashinga mwe ntabwo bibatera ubwoba se buri icya mbere uko tuba dukundana yashaka cyangwa ko mukundana mukwiye kubona mugashyira n'ibintu byanyu ku murongo none kibwo tuzaba Bestie. Hi. What's up, guys? Shana. Kumureze mukumumbonye mu gaceceka. Haguze kubangu. Kole. Sawa nanje ntabwo rubazi. Nyine ndoye. Bona wibuze. Cyanda barugoye. Oya mama, ndanje nuko nyine yaraciye hano ngaha. Sumuzi. Watangiye n'amatiku yawe. Oya nahaya. Bestie ko wamuca inyuma no. Oya bestie ndamwizera pe. Abona ko nyine mumbonye mu gaceceka ni mumbwira ibintu mbaye murimo nanjye mba join. Rero mugize amatsiko. Ntabwo uzi ko ndi matsiko koko. We yaraciye. Yaraciye hano nyine yaje kureba se bana mutumira tuzambiraga nyine ushabuze kukubasura mu ndego mumeze cyane ko ejo nabwo amaje mwita cyane kandi mu kazi shiri ejo telefone sinanayitabaga niyo nyine nanjye mbaze ntabwo nahaca nakuvugisheje kugeza n'amahirwe uburahari ahubwo se iyo wagiye byagenze gute byagenze neza byariho kabisa byabonye Savana kukubwira yaciye je muri biteze yaje twasinze Dinyita pasteur wawe nita bishop my master that's my bad yeah no se best bite ubwo ndumva ahubwo njyewe wenda sibyo best njyewe ubwo se ubwo ndi iki mwanga gatanga ni best nyine ubwo njye nyine Sorry, boo. Husband. Oh, wowe uri my husband to be. Yeah, okay. Husband to be. This sinzi ngo nigera ko. I can't wait, but I hope. Reka mbanze ngira utuntu bari yasebye ariko ya bizaba. Okay. Nijye mu. Kandi tuyabare. Mwakoze kuba mwitabiriye umunsi mukuru nk'uko mubona ikintu cy'umutima twese tuzi ko umutima nyine ari ubuzima turi kubona mwabakundana uko mubizi harimo abo tuziranye abo baziranye n'umukunzi wanjye ariko mu by'ukuri nyine mwakoze niyo mpamvu muri babajene cyangwa se kuba nava ku kwitwa ngo boyfriend and girlfriend ndiye na shira wanjye ahubwo tukaba fiancé na fiançaille cyangwa se ready to marry ngiye kumuporopoza rero nabanje kubitekerezaho neza ntabwo azicumira oya wenda hari intambwe uteye ubashije kutuvamo n'ibyo ariko ntabwo mbavuyemo tuvuyemo kuko ubuye amajoro twararanaga uvuka muri iki
hari intambwe ugiye gutera yego uradutaye nyine ubu wemerewe kunyita ntuza nkihangana ariko icyo nibajije nkigera hano surprise nibajije akantu k'agatima mpagaritse uruhande ariko ntanari nzi ko ufashe uwo mwanzuro nimba ari ibintu watekereje ko iminsi mike iyo misatsi bazayipfura ntabwo biba byoroshye ariko ndabyumva so wenda mutanyumva nabi burya iyo inshuti ni kugira inama kandi ikakugira inama nziza y'umumaro intambwe ubashije gutera ni intambwe nziza buri wese yifuza gutera gusa twese nk'inshuti zawe twakwifuriza guhirwa ibyo ugiyemo tukakwifuriza hungu nakobwa kuko ndabona ariyo ntambwe umutima ukubona ugiye kuri ukazinzikiranya ntazagire icyo utandukanye hagati yanyu kandi natwe turahari mugani okay bro rero uyado murahageze okay muze guys barahageze impeta gabanya ubwoba relax ndebera ahantu habera neza kakamuza bafungura namubujije kugakuramo aranga agakuramo dore ubuzima ako ntacyo arimo hakurya I love her so much. kuki urukundo n'amahirwe ndugiramo rurangira mbere yuko rutangira burya urukundo ntabwo ari urwa bose ubanza nanjye naremewe iteka nahoze ndushaka sindubone kora iki ngo mbeho nk'abandi bose mana yo mu ijuru ubudaragu wawe ubu buzima ndumva mburambiwe we used to laugh like the rain knew our names now your silence cuts deeper than blades what stole the light from your eyes was it time or the ghosts we let inside I trade the stars just to see you again not the shadow of my best friend's Say yes, say yes, say yes, please. Say yes. Umufata kugasakoshi na telefone. Will you marry me, baby? Will you marry me? Please say yes. Please say yes. Say yes. Say yes. Dukora. Oh, wow. Ayimushyizemo ikimenyetso cy'urukundo. Wow. urabona ko ari byiza Ko nta ndirimbo ndi kumva dukunda hano bimeze bite? Ntabwo twabishatse twashatse ibintu biteye. Wow. Oh. aramujyanye Wow. oh my god Congratulations. urakoze nyine kudutera agahinda udutwara umusore wamizuduteye irungu nyirabayazana ninde n'ugutuye mu
That's good, man. mbere na mbere n'ukunda binjiye ku mutima mbere ya mbere umuntu ku mutima mbere na mbere n'ubundi mvuga njye birandenga kubera ko ibyinshi nagiye mukora bitari byiza ariko byose wagiye umba hafi muri byose aho nari nshobotse warihanganye aho nari nshoboye waranshoboye wowe waranshoboje turagendana muri byose mu bukene bwanjye warihanganye iyi mpeta ntabwo isobanuye kuba wabana nanjye gusa ahubwo isobanuye kuba waba igice cy'ubuzima bwanjye mu by'ukuri kubera yuko isobanuye byinshi kuri njye isobanuye byinshi kuri njye sinabirondora pe ko mukunda byihariye ukunda bimba ku mutima ndetse urakara ko mu mara yanjye ndetse Ambasha. kandi urakoze kuba wemeye ni benshi cyane basaba urukundo bakarubona ariko ku munota wa nyuma bikanga ariko wowe igihe cyose you were there for me and you are always there for me. I love you so much. Amasha. Bityo rero shami nyuma tugendana urugendo kandi uzagenda iruhande uzangenda imbere n'inyuma mu bibi no mu byiza tuzakomeza duhana kuko wabanye nanjye cyane ndakwinginze rero nk'uko ubyemeye tuzagera imbere y'ababyeyi nabwo uzabyemere n'ahandi hose uzabyemere n'imbere y'Imana uzabyemere. Ngufite agashyi mbere ko ntari kurotaga. Anyway, you guys, Zikari ku manywa. I'm happy ndishimye cyane. Nyine mugambanye ni bestie. Yambeshye ngo tugiye muri Bibi. Yeah, that was the plan. Yumva ngo I'm happy ndishimye. Nanjye urabona ko namaze kuva mu mubare. Tera imbere. I'm happy. And thank you for choosing me. Thank you for always there for me, for understanding me. I thank you so much, you know. One thing, I love you so much. I love you today. I love you today. And I love you always. Yes, I love you. yes. Thank you so much. tutarajya kure mbere na mbere nk'uko mubibona nyine ndabashimira mwese muri rusange kuba mwatumye umukunzi wanjye kandi mbasha kumugira uwanjye mu buryo bwo kuvuga ngo ndabimusabye warabyemeye ngo n'ahandi azabyemera n'abandi bazabyemera ariko muri uru rugendo rwose twagenze hari umuntu wagiye adufasha atuba hafi nawe ndamukunda kuko yagiye aba n'inshuti y'umuryango reka ariko mbivuga yaturwanyeho yaratwunze aho tutabaga twumvikanye agira ahantu bityo nawe rero ngomba kumushimira kubw'uyu munsi nk'umuntu nyine wagize icyo akora so best friend watari ntabwo yigira imbere ndavuga best friend wa Brianna nk'uko kuko as long as I'm best friend kuri we nanjye waba best friend kuri njye so please. What? No. But what do you want? What is it? I'm thinking No. Ndigushimira best friend wawe. What? Ndigushimira best friend wawe. No. You guys have to say no. What? No, baby, listen. What? Ntabwo bibaho babiri ntabwo bibaho. Bestie. Bestie ntabwo ibintu wabikora bwayo. Niki kibaye kidasanzwe? Niki kidasanzwe? Are you sure? Are you sure? Nta kintu gisanzwe? Nta kintu gisanzwe? Ku buryo yagupropose nawe ukamupropose? Buri muntu wese agira uburyo ashimira mu buryo bwe. Yes. None se nta yindi mpano yaguha atari impeta?
Thank you. Ndataje. What the fuck now? No, imiti wowe n'abanyishamo wabinyabuvuwe kuba wakabona kigira kana keza gusa gerageza unyumve ntabyo mwumvamo baby byose nakoze ubitesheje agaciro ngo uko nshimiye ntuza wawe please listen no ntacyo ntakoze ngo mbumve nararwanye narababaye you deserve this ubu nkora iki nawe se baby listen baby no baby no kuki urukundo n'amahirwe ndugiramo rurangira mbere yuko rutangira burya urukundo ntabwo ari urwa bose ubanza nanjye naremewe iteka nahoze ndushaka sindubone kora iki ngo mbeho